nibwo mu nama yo kuwa gatandatu Kamena mu mwaka w'1994 Minisitiri w'Intebe yasobanuye mu ncamake ibyo yaganiriye mu nama yagiranye n'abakuru b'ingabo na Gendarumori ku itariki 5 z'uko kwezi kwa Kamena aho yagarutse ku mubare w'inkomere mu basirikare ba FAR avuga ko inkomere bari bafite zirenga 5,000 n'abagwe ku rugamba kuva muri mata mwaka w'1994 bakaba bagera ku 1,000 imwe mu ngambe yo gukemura icyo kibazo bemeje no guhamagara abasirikare bari mu mahugurwa mu bihugu by'amahanga ariko bagaragaza impungenge ko hari benshi batazemera kugaruka mu Rwanda ariko bavuga ko bagomba kuba hamagaza uko biri kose guverinoma yanagarutse ku kibazo cy'abasirikare bayo batoro ku rugamba yemeza ko urukiko rwa gisirikare ruzatangira gukora rukagira ufunga bafashwe batorotse ko rero bisaba gushyiraho gereza za gisirikare mu bice byaho bakigenzura banongeye kuvuga ko imwe mu mpamvu ituma batsindwa urugamba ari ukubera ngo ibyitso bibarimo mu basirikare babo bakaba rero bagomba gukomeza kubishakisha birumvikana ko iyaba ari impamvu yo kugira ngo bakomeze kwicaho badashaka harimo na bamwe mu basirikare babonaga ko batitabira umugambi wa genocide kwitwa icyitso cy'umwanzi n'icyo byavugaga indi ngamba yafashwe mu kureba uko barwana urugamba nuko guverinoma yemeje ko abantu bose bafite intwaro aho bari hose mu gihugu no kuvuga interahamwe n'impuzamugambi bagomba guhurizwa hamwe bagafatanya n'abasirikare kurwana na FPR inkotanyi harimo na byinshi byanamenyekanye haciye igihe kirekire nkubwo mu rukiko mpana byahamuzamahanga rwashyiriyeho Rwanda ICTR hatanzwe ubuhamya bw'umutanga buhamya wiswe XX kubera impamvu z'umutekano we uyu mutanga buhamya aho zari umwe mu bagize guverinoma ya Kambanda yatangaje ko mu nama ya guverinoma ku wa 10 Kamena mu mwaka w'1994 yatangajwe no kumva ministri w'ingabo Auguste Bizimana asaba kwica abasenyeri b'abatutsi uwo mutanga buhamya yatangaje ko mu ijambo rye ministri Bizimana yisobanuye avuga ko icyo asabye gihuje n'icyifuzo cy'abayobozi b'ingabo bari basabye ko abasenyeri gatolika b'abatutsi babiri ariwo musenyeri Gahamanyi Jean Baptiste na musenyeri Karibushi Wenceslas bicwa ngo ni mu rwego rwo guhorera abasenyeri bandi batatu ariwo musenyeri Tadeyo Nsengiyumva musenyeri Vincent Nsengiyumva na musenyeri Joseph Ruzinda n'abari bararashwe n'abasirikare ba FPR ku itariki ya 5 Kamena mu mwaka w'1994 Kabgayi fait beaucoup perdre alors il ne faudrait pas négocier comme ça vous craignez encore des sabotages mais il y en a encore ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo aya makuru meza akomeza abagereho insinzi tv isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha nagira ngo nshimire dushimire abagize iyi guverinoma twashyizeho cya mbere ko bose biyemeje kudufasha kugira ngo muri iyi minsi igihugu cyacu gikeneye ingufu z'abana bacyo cyane cyane abitanga kurusha abandi igihugu cyacu dushobore kugitabara mu gice cya kabiri ku biganiro bigaruka ku byavugiye mu nama za guverinoma y'abatabazi yiteguye kanashyira mu bikorwa genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 nanone turitsa cyane kuri bimwe mu byavanywe muri za agenda za bamwe mu minisitiri bari muri guverinoma uhere kuri Jean Kambanda wari minisitiri w'intebe ndetse n'abandi ba minisitiri batandukanye barimo Nyiramasuko Paulina Augustin Ngirabatware na Edouard Karemera nanone ni Insinzi TV kandi nk'ibisanzwe iki kiganiro mwagiteguriwe na Bizimana Christian naho ngiye ugiye kukibagezaho nitwa Rike Safari mbahaye ikaze mu kwezi kwa gatandatu mwaka w'1994 uko guverinoma yakomeje gukora genocide ni nako yakomezaga inama z'urudaca zo kunoza uwo mugambi wabo ariko ubwo ku rundi ruhande ingabo za RP inkotanyi zarimo zibaha isomo ry'intambara mu buryo bwo kwihagarika mu ntambara yo guhagarika genocide nibwo mu nama yo kuwa gatandatu Kamena mu mwaka w'1994 minisitiri w'intebe yasobanuye mu ncamake ibyo yaganiriye mu nama yagiranye n'abakuru b'ingabo na Gendarumori ku itariki 5 z'uko kwezi kwa Kamena aho yagarutse ku mubare w'inkomere mu basirikare ba FAR avuga ko inkomere bari bafite zirenga 5,000 n'abagwe ku rugamba kuva muri mata mwaka w'1994 bakaba bagera ku 1,000 imwe mu ngambe yo gukemura icyo kibazo bemeje no guhamagara abasirikare bari mu mahugurwa mu bihugu by'amahanga ariko bagaragaza impungenge ko hari benshi batazemera kugaruka mu Rwanda ariko bavuga ko bagomba kuba hamagaza uko biri kose guverinoma yanagarutse ku kibazo cy'abasirikare bayo batoro ku rugamba yemeza ko urukiko rwa gisirikare ruzatangira gukora rukagira ufunga bafashwe batorotse ko rero bisaba gushyiraho gereza za gisirikare mu bice byaho bakigenzura
banongeye kuvuga kimwe mu mpamvu ituma batsinda urugamba ari ukubera ngo ibyitso bibarimo mu basirikare babo bakaba rero bagomba gukomeza kubishakisha birumvikana ko yabaga ari impamvu yo kugira ngo bakomeze kwicaho badashaka harimo na bamwe mu basirikare babonaga ko batitabira umugambi wa genocide kwitwa icyitso cy'umwanzi nicyo byavugaga indi ngamba yafashwe mu kureba uko barwana urugamba nuko guverinoma yemeje ko abantu bose bafite intwaro aho bari hose mu gihugu no kuvuga intera hamwe n'impuzamugambi bagomba guhurizwa hamwe bagafatanya n'abasirikare kurwana na FPR inkotanyi hanemejwe ko imyitozo ya gisirikare igomba gukazwa mu ishuri ry'abaofisiye SM Ecole Supérieure Militaire iri ni ishuri ryari herereye ku Kigeme ndetse no mu ishuri ry'abasirikare bakuru bungirije ESO Ecole des Sous-Officiers ryari Butare ari nabwo hemejwe gusimbura Lieutenant Colonel Tarcisse Muvunyi wari yoboraga bashyiraho Colonel Munyengango gusa ntago bavuze impamvu iyo mpinduka hanagaragajwe ikindi kibazo cy'ababurugumestri bumva ko ingabo za FPR inkotanyi ziri hafi kugira muri komini zabo bakayabangira ingata bakihungira nyamara mu bihe byabanje barakoranye neza na guverinoma ya Kambanda bakora genocide hatanzwe ingero kuri ababurugumestri bashyurongi Mbogo Kanombe na Tumba hasabwe ko nabandi bateye batyo bagomba gusimbuzwa mu maguru mashya iyi ni imwe mu mpamvu isobanura kuba hari ababurugumestri basimbuye muri kamena mu mwaka w'1994 bagasimbuzwa b'intagondwa kubarusha kugira ngo bashyire umwete mu gutsemba abatutsi bari bataricwa inama zarakomeje kuko nubwo agenda ya ministri w'ubutegetsi bw'igihugu Edouard Karemera yo ku itariki 9 z'ukwezi kwa kamena mu mwaka w'1994 igaragaza ko kuri itariki inama ya guverinoma yateranye ikiga ibijyanye n'imikoreshereze y'amafaranga miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda n'amafaranga yari yatanzwe na guverinoma mu rwego rwo gushyira mu bikorwa amabwiriza ya ministri w'intebe Jean Kambanda n'amabwiriza yo kwa 25 Gicurasi mu mwaka w'1994 arebana no kwihutisha ikorwa rya genocide mu rwego rwo gukomeza gutera inkunga gahunda ya autodefense civile inama ya guverinoma yabaye kuri itariki yo kuya 9 mu kwezi kwa kamena mu mwaka w'1994 yasabye banki nkuru y'igihugu BNR kongera kureba uburyo konti nomero 120 /12 /33 igenewe kwakira inkunga yagombaga gutangwa na ministeri y'igenamigambi MINIPLA iyo konti yakora neza BNR yanashyikirijwe za specimen zizerekana abantu bazajya basinya kuri iyo konti kugira ngo babikuze amafaranga inama ya guverinoma yo kuwa 9 mu kwezi kwa kamena mu mwaka w'1994 yasuzumye kandi imigendekere yose y'igikorwa cya autodefense civile isanga bikwiye kunozwa kugira ngo genocide ikorwe hose kandi vuba icya mbere cyavuzwe nuko hari hakwiye gukorwa raporo ndende ishyikirizwa ministri w'intebe igaragaza uburyo icyo gikorwa cyagenze hose mu gihugu havuzwe ko abantu hamwe na hamwe abaturage batitabira neza autodefense civile basaba ko abasirikare bafatiye mbere mu kwereka abaturage uko bakwiye gushakisha umwanzi no kumurwanya icyo bivuze nuko abasirikare basabwaga kwereka abaturage uko kwica abatutsi bigomba kugenda kandi hagakorwa raporo isobanura imigendekere y'ubwo bwicanyi icya kabiri cyaganiriweho na guverinoma no gukora ibarura ry'abasore bahawe imyitozo n'intwaro muri gahunda ya autodefense civile muri buri komine raporo igashyikirizwa ba prefe bakayiganiraho n'abayobozi b'ingabo muri perefegitura kugira ngo ibitaragenze neza bikosore bityo genocide igere hose icya gatatu cyemejwe na guverinoma ya Kambanda no gushishikariza inzego zose mu gushyira imbaraga mu bukangurambaga hakoreshejwe cyane cyane itangazamakuru n'inama z'abaturage bagakangurirwa gufatanya bakarwanya umwanzi ahari hose no kuvuga ko abaturage bagombaga gukangurirwa gukomeza gushakisha abatutsi bataricwa aho kugira ngo bajye bihutira guhunga bonyine inama yafashe umwanzuro wo gushyiraho umukozi uhoraho muri ministeri y'ubutegetsi bw'igihugu akaba yarashinzwe gukora inyandiko buri munsi zihabwa itangazamakuru n'abategetsi b'inzego z'ibanze kugira ngo bazifashishe muri ubwo bukangurambaga babihaye uwitwa Nkiko Fosse wari usanzwe ari superife muri perefegitura ya Byumba inama ya guverinoma yemeje kandi ko ministeri w'intebe yandikira umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda agasabwa guha amabwiriza abayobozi b'ingabo kugira ngo abasirikare bafashe abaturage kubereka uburyo bwo gushakisha umwanzi no kubaha ibikoresho n'inama zikenewe kugira ngo icyo gikorwa kigende neza nanone kandi nk'uko bigaragara muri agenda ya nyiramasuhuko ku itariki ya 10 kamena mu mwaka w'1994 habaye inama ya guverinoma isuzuma ingingo nyinshi ariko yagarukwagaho buri munsi n'ijyanye n'uburyo genocide yakorwaga nyiramasuhuko yanditse ko hazasuzumwa uburyo autodefense civile ikwiye kwihutishwa hose mu gihugu hemejwe ko kandi kugira ngo haboneke imbunda zihagije buri mucuruzi asabwe kugura imbunda byibura ebyiri imwe ikaba indi igahabwa abaturanyi mu gice atuyemo hanemejwe ko no mu mashuri izo mbunda zitangwa ku buryo buri kigo kigira imbunda 10 iyo nama yagaragaje kandi ko muri Gisenyi hakenewe gushyira imbaraga muri autodefense civile ngo ntabwo igenda uko babyifuza ariko muri Butareho bishimira ko igenda neza ndetse iyo perefegitura yongererwa miliyoni 2 z'amafaranga y'u Rwanda akaba yari amafaranga yo gukomeza iyo gahunda bisobanuye ko guverinoma ariyo yatangaga amafaranga yo gukora ubwicanyi kandi ikabugenzura kandi mu byasuzumwe n'inama ya guverinoma yo kuwa 10 kamena mu mwaka w'1994
harimo uburyo imbunda zikwiye gukomeza gukwirakwizwa mu baturage ni ukuvuga cyane cyane mu nterahamwe nk'uko nyina masuka yabyanditse muri agenda ye hishimo uburyo icyo gikorwa cyagenze neza mu karere k'imirwano ka Rulindo ndetse umuyobozi w'ingabo muri ako gace arabishimirwa hanashimwe imikoranire iri hagati ya Super Forushashi muri Kigali ngari ndetse n'uwo kiyumba muri gitaramo mu gikorwa cya autodefense civile hifuzwa ko izongero zabira n'abandi amasomo mu Ruhengeri hashimwe uburyo Lieutenant na Colonel Marcel bivuga abagabo ayo ibikorwa bya autodefense civile havugwa ko muri commune Kinigi mu Ruhengeri hatanzwe imbunda 120 ariko hagaragazwa impungenge ko ubuyobozi bw'ingabo muri Butare ngo bufite akajagari ibi byemezo byo gukaza ingamba zo gutanga intwaro binagaragara muri agenda ngira abatware Auguste wari ministri w'igenamigambi aho yanditse ko autodefense muri gitarama gisenyi na Ruhengeri ikorwa mu buryo bushimishije ngira abatware anongera ko amafaranga miliyoni 50 z'amafaranga y'u Rwanda agenewe icyo gikorwa hose mu gihugu ahita atangwa ku kanya déblocage immédiate twibutse ko yari ingengo y'imari y'inyongera autodefense civile yari yemejwe mu nama ya guverinoma yo kuwa 9 Kamena mu mwaka w'1994 nyina masoko kandi yanditse ko guverinoma yishimira ko abaturage bose bamaze kumva neza ibyo basabwa muri gahunda ya autodefense civile ivuga ko bamaze kwigira iyabo kandi barayitabira uko bikwiye bivuze ko guverinoma ya Kambanda yishimiraga ko ikorwa rya genocide riho rigera ku ntego yaryo hose mu gihugu yo kumaraho abatutsi hemejwe ko abayobozi ba Sirile na ba burugumestiri bahabwa ishimwe kubera icyo gikorwa bakoze neza ariko guverinoma yababajwe n'uko burugumestiri wa komini Butamwa ariwe twagira Yezu Rora ngo yahunze komini ye kandi mu biro bye basangamo imbunda 40 yari ataratanga birumvikana ko izo mbunda zose zihabwa interahamwe ngo zizikoreshe mu bwicanyi burugumestiri twagira Yezu Rora yari w'ishyaka rya MDR nubwo muri iyo nama guverinoma ya Kambanda yishimiye ko genocide irigera ku mugambi wayo haraho basanze bitaranozwe uko babyifuzaga nyina masoko yanditse muri agenda ye ko kukibihari ikibazo cy'abahutu benshi bemera amatwara ya FPR inkotanyi ngo kubera ko Seti Sendashonga ari hakomoka hatanzwe urugero rwa komini Rwamatama yayoborwaga na burugumestiri Abel Frere uyu akaba yari mwene nyina wa Seti Sendashonga agenda ngira abatware nayo igaragaza ko icyo kibazo kizweho neza nubwo yanditse bike kurusha ibya nyina masuhuko ngira abatware yanditse ko muri Kibuye FPR yakoze ubucengezi bona abayoboke b'abahutu nyamara Frere Abel yakoze genocide nubwo guverinoma yavugaga ko kuba ari mwene nyina wa Seti Sendashonga hari ikibazo kubwitanye bwe mu kurimbura abatutsi komini Rwamatama yaje ku isonga rya genocide no guhera mu mwaka w'1992 ni hamwe mu hatangijwe icwa ry'abatutsi muri Kibuye ndetse kimwe no muri komine Gishyita byari byegeranye guverinoma yanahimbye kinyoma kizwe muri iyo nama yo kuwa 10 Kamena mu mwaka w'1994 cyo kuvuga ko inyenzi zageze mu bisesero niko nyina masuhuko yabyanditse muri agenda ye nk'uko byagaragaye mu minsi yakurikiyeho yo mu kwezi kwa Kamena mu mwaka w'1994 icyo kinyoma cyo kubeshya ko mu bisesero hari inkotanyi cyari urwitwazo rwo gushaka uburyo bwo kohereza abasirikare kurimbura abatutsi bari basigaye mu misozi ya bisesero bahanganye n'interahamwe ikibabaje kurushaho nuko guverinoma yemeje ko abatutsi bo mu bisesero bicwa ariko muri iyo nama yabaye ku wa 10 Kamena mu mwaka w'1994 ifata icyemezo ko antene za radio iri ku musozi wa Karongi iyo yagombaga kurindwa bisobanuye ko antene yari ifite agaciro kurenza ubuzima bw'abatutsi muri iyo nama hanavuzwemo byinshi cyane rwose harimo na byinshi byanamenyekanye haciye igihe kirekire nk'ubwo mu rukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriyeho u Rwanda ICTR hatanzwe ubuhamya bw'umutangabuhamya wiswe XX kubera impamvu z'umutekano we uyu mutangabuhamya yahoze ari umwe mu bagize guverinoma ya Kambanda yatangaje ko mu nama ya guverinoma ku wa 10 Kamena mu mwaka w'1994 yatangajwe no kumva ministri w'ingabo Auguste Bizimana asaba kwica abasenyeri b'abatutsi uwo mutangabuhamya yatangaje ko mu ijambo rye ministri Bizimana yisobanuye avuga ko icyo asabye gihuje n'icyifuzo cy'abayobozi b'ingabo bari basabye ko abasenyeri gatolika b'abatutsi babiri aribo musenyeri Gahamanyi Jean Baptiste na musenyeri Karibushi Wenceslas bicwa ngo ni mu rwego rwo guhorera abasenyeri bandi batatu aribo musenyeri Tadion Sengiyumva musenyeri Vincent Sengiyumva na musenyeri Joseph Ruzinda n'abari bararashwe n'abasirikare ba FPR ku itariki ya 5 Kamena mu mwaka w'1994 Kabgayi uyu mutangabuhamya XX yavuze ko yatangajwe cyane ko kubona igitekerezo nk'icyo cyo kwica gisuzumirwa mu nama ya guverinoma kigahabwa umwanya uhagije akavuga ko yakirwanyije anasobanura ko inama yarangiye nta mwanzuro wafashe kuri iyo ngingo ngo kuko Kambanda yasoje inama yihusa babwira ko agomba kujya gushyingura nyina wa Zigira Nyirazo Prote ko iyo ngingo bayisubika bakazongera kuyisubukura ubutaha mu baminisitiri umutangabuhamya yavuze yibuka bari muri iyo nama harimo Mugenzi Juste Prosper Mugiraneza Paul na Nyiramasuhuko Edouard Karemera na Auguste Ngirabatware asobanura ko mu nama za guverinoma hari igihe bamwe mu baminisitiri batazitabiraga kuko babaga bagiye mu bukangurambaga muri za prefegitura babaga bashinzwe cyakora hanga nk'uko inyandiko ya CNRJ ibisobanura igaragaza ko musenyeri Karibusha atari umututsi nk'uko umutangabuhamya yabivuze
ahubwo yari umuhutu ukomoka mu by'Imana akaba atari ntagondwa yari umunyakuri yarwanye cyane ku batutsi haba muri genocide na mbere yayo ndetse muri genocide intera hamwe n'abasirikare ba leta ya Kambanda bashatse kumwicara n'abatutsi inshuro nyinshi nyuma yo kugaragaza ko mu bisesero hari abasirikare b'inkotanyi nyamara ari ikinyoma byarangiye n'ubundi umugambi wa guverinoma wo gutsemba abatutsi mu bisesero ufashwe ku wa 17 Kamena mu mwaka w'1994 agenda z'abaminisitiri Paul na nyina Masuhuko Ugistengira batware na Edouard Karemera zivuga ko nama ya guverinoma yabaye ku wa 17 mu kwezi kwa Kamena mu mwaka w'1994 zigaruka ku bintu byagariro harimo icwa ry'abatutsi mu bisesero muri agenda z'abo baminisitiri bigaragara ko ikibazo cyo kuba mu bisesero hari hakira abatutsi bataricwa ariko kizweho nk'ingingo nyamukuru nyina Masuhuko yanditse ko muri commune Gishyita muri segiteri ibisesero hari Inyenzi muri agenda ya Karemera ho hagaragara icyemezo cyafatiwe abo batutsi bo mu bisesero bitaga Inyenzi Karemera yanditse mu Gifaransa ko guverinoma ifashe icyemezo ko mu bisesero hagomba kugabwaho igitero kidasanzwe hakifashishwa abasirikare bavuye ku Gisenyi bigakorwa bitarenze tariki 20 Kamena mu mwaka w'1994 yabivuze muri aya magambo guverinoma yemeje ko haba igitero gikomeye mu bisesero byaba ngombwa Gisenyi gatanga ubufasha kandi bikaba bitarenze tariki 20 Kamena mu mwaka w'1994 inama ya guverinoma yanemeje ko kugira ngo icyo gikorwa kigere ku ntego yacyo yose ko hagomba gushaka intwaro z'inyongera zihabwa intera hamwe mu rwego rwa autodefense civile kugira ngo zishobore gukora ubwicanyi muri agenda ya nyina Masuhuko handitse ko abasesera ari abantu bazwi mu mateka y'u Rwanda babarwanyi kuva ku gihe cy'ubwami ngo kandi hari abahakomoka bagiye muri FPR barimo Police Deni nyina Masuhuko arandika ko ngo biseruka wari umusirikare mukuru muri FPR wahoze mu ngabo za leta ya Habyarimana ngo ariwe watoranyije bisesero nk'ahantu habereye gutangiza urugamba rwo kubohoza Gisenyi Nyina Masuhuko avuga ko ibyo byerekana ko FPR izatera ku Gisenyi nyuze ku bisesero na Kabuhanga ikaba ariyo mpamvu hakenewe vuba operasiyo idasanzwe operasiyo miskere mu bisesero iyo gahunda yo gutera mu bisesero inagaragara muri agenda ya Ngirabatware aho yanditse ko hemejwe gushyira imbaraga mu rugamba kandi bigakorwa ahantu hose muri iyo nama hanafashwe umwanzuro ko kugira ngo ibikorwa bimwe na bimwe biri mu karere ka bisesero bitangirika kubera igikorwa cyo gutera mu bisesero cyategurwaga ko ari ngombwa kohereza abajandarume n'abavuye mu ngabo bo kubirinda Ibikorwa byavuzwe bigomba kurindwa n'iby'amashanyarazi. Uruganda rw'icyayi rwa Gisovu, umunara wa televiziyo na radio wa Karongi n'iby'umushinga wa Crete Zaire Nili. Iki ni kimwe mu bimenyetso bikomeye byerekana umugambi wa genocide, aho ibikorwa remezo bifatwa nk'aho bifite agaciro kurusha abaturage b'abasivili bazizwa ko gusa ko ari abatutsi. Mu bategetsi bagize uruhare mu ishyirwa mu bikorwa by'ubwicanyi bwakorewe abatutsi bo mu bisesero, harimo abaminisitiri bakomoka ku Kibuye, aribo Edouard Karemera, Eliezer Niyitegeka, Emmanuel Ndindabahizi, Perefeka Ishema Krema, Alfredi Musema wari diregiteri w'uruganda rw'icyayi rwa Gisovu. Aba bose bahamijwe icyaha cya genocide n'urukiko mpanabyaha mpuzamahanga rwashyiriho Rwanda TPIR bakatirwa igihano cy'igifungo cya burundu. Niyitegeka na Kayishema bo banaguye muri gereza. Abandi bagize uruhare ni burugumestiri wa Gisovu Aloyse Ndimbati na burugumestiri Charles Kubwabo wa Gishyita. Aba bombi barashakishwa n'ubutabera mpuzamahanga. Hari kandi Yusufu Munyakazi na Obedi Ruzindana Bombe bakaba barakatiwe igifungo cy'imyaka 25 na TPIR. Yusufu Munyakazi nawe yaguye muri gereza. Kandi muri agenda nyina Masuhuko handitse ko ikindi kibazo cyasuzumwe mu nama ya guverinoma yo ku wa 17 mu kwezi kwa Kamena mu mwaka w'1994 ari ikijyanye n'imyitwarire ya Colonel Innocent bavuga menshi wari umuyobozi wa gendarmerie muri perefegitura ya Cyangugu. Nyina Masuhuko yanditse ko Lieutenant na Colonel Singira Nkabo Claudie ari wari ushinzwe ibikorwa by'ubwicanyi bwitwaga autodefense civile muri Cyangugu akaba yaragaragaje ko ibyo bikorwa bibangamiwe n'imyitwarire ya Colonel bavuga menshi utarashakaga kwica aba basirikare bakuru bakomokaga Icyangugu Colonel bavuga menshi yashyizwe Icyangugu kwa 20 Mata mu mwaka w'1994 asimbuye Major Munyarugire Rinoso wakomokaga mu Ruhengeri wagize uruhare rukomeye mu kwica abatutsi Icyangugu gafatanyije na Leto na Samuel Imana Ishimwe Perefe Bangambiki na Superefe Emmanuel Kamonyo Theodore Munyangabe Gerard Terubura n'abandi Colonel bavuga menshi Rinoso hagire Icyangugu yitwaye ku buryo bwiza yanga gukora genocide akora ibyo ashoboye byose arwana ku batutsi inkambi y'Inyarushishi niwe wayirindishije abajandarume yizeye abaha amabwiriza yo kurinda abatutsi bari bashyizwemo ndetse abategeka ko intera hamwe n'izajya ziza gutwara abo zica ko bazakoresha intwaro bakarinda abantu bari mu nkambi ya Nyarushishi guverinoma nishimiye ko gahunda y'ubwicanyi ya autodefense civile igenda yitabirwa cyane ko hamaze kwakirwa imisanzu y'abaturage ingana na miliyoni 22 z'amafaranga y'u Rwanda akaba yaragenewe gukomeza ibikorwa bya genocide Ibi ni muri bimwe mu byagarukwagaho mu nama za guverinoma y'abatabazi nk'uko tubigarutseho muri iki kiganiro. Nanone kandi iki ni ikimenyetso ntagereranywa cy'uko genocide yakorewe abatutsi wari umugambi wizweho neza, ugategurwa kandi ugashyirwa mu bikorwa mu buryo bukomeye.
aho intego kwari gutsemba umututsi wese kandi birahamya neza ko impamvu yo gushyira mu bikorwa umugambi wa genocide ariyo yatumye leta y'abatabazi ijyaho kuko muri buri nama genocide niyo yarebwagaho igasesengurwa kandi igahabwa umurongo wo gukomeza iki kiganiro rero nanone kibanze kuri ingingo y'ibyavugirwaga mu nama zitandukanye za guverinoma y'abatabazi ngisoreje ahangaha nshimiye mwe mwese mwadukurikiye naho butaha mu bindi biganiro byacu uwo bategura iki kiganiro ni Bizimana Christian naho njye wagitunganyije mu majwi nkana kibagezaho nitwa Rick Safari mwakoze cyane Imana ibarinde Nous ont fait beaucoup perdre alors. Il ne faudrait pas négocier comme ça. Vous craignez encore des sabotages? Mais il y en a. Il y en a encore. Parce qu'ils traversent la rivière à pied. Parfois, ils traversent pas la frontière des Ougandais de l'espace. Alors, c'est pas comment faire. Le seul président là-bas, il va essayer de nous arranger, quoi. Sinon, on va toujours avoir des pépés avec ces mecs. Wa mbere tariki ya mbere mu kwa 10 1990 ingabo za RPF inkotanyi z'umuryango RPF inkotanyi zatangije urugamba rwo kubora igihugu cy'u Rwanda iki giye president Habyarimana Juvenal yarari mu ruzindo ko hanze igihugu cy'u Rwanda muri leta z'umwe za America yari yitabira inama y'umuryango wabibumbye yavugaga kubana United Nations World Summit for Children byihuse kuri iyo tariki ya mbere zo kwa 10 1990 mu masaha ya saa moya z'ijoro hasi habaho inama y'igitaraganya yahamagajwe na ministre muri presidence ya Republika Simeon Ntezilyayo inama irimo Habimana Bonaventure wari umunyamabanga mukuru w'ishyaka rya MRND wari umugaba mukuru wungirije w'ingabo z'u Rwanda ishami rya gisirikare Colonel Rase Rubuga ndetse n'undi mugaba mukuru w'ingabo wungirije ishami rya gendarmerie Colonel Pierre Sester Rwagafrita bose baganiraga ku gitero cyabayeho ngo bashaka umuti wacyo wo kugisubiza inyuma Iki gihe nabwo batangiye kwitabaza igihugu cy'u Faransa ngo kibatabare nacyo kuza kubatabara kiza mu gikorwa cyiswe Operation Roi I Operation Roi twahisemo kubwira ibyayo kuri uyu munsi kugira ngo yimenye neza ni muri gahunda ibyaheshwe wateguriwe na Bizimana Christian ngijuri ya presidente nsengo mukiza ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu tavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure insinzi tv musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo imakuru meza komeza abagereho insinzi tv Isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha. Ubusanzwe muri iyo myaka ingabo z'u Rwanda zari zigizwe n'amashami abiri ariyo abasirikare n'abajandarume yose ari hamwe wari umugaba mukuru w'ingabo yari General Major Juvenal Habyarimana uwe akaba na President Republika icyarimwe niyo mpamvu abandi babaga bitwa abungirije. Ni umwanya yari afite kuva yakora coup d'etat mu kwezi kwa 7/1973 yawuvugeho akira umugaba mukuru w'ingabo mu kwezi kwa 6/1992 iyi nama yatumijwe kuri uwo mugoroba wa tariki ya mbere mu kwezi kwa 10 yanitabiriwe na Colonel Leonidas Rusatira wari umuyobozi w'ibiro bya Ministeri w'ingabo undi witabiriye iyi nama ni Jean Marie Vianney Mugemana wari Ministeri w'ubutegetsi bw'igihugu n'amajyambere ya komine ndetse n'umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru icyo gihe Orenfor bwana Christophe Mfizi nawe wagarutse ku byavugiye muri iyi nama mu nyandiko yakoreye mu bushinjacyaha bw'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwakiriho Rwanda iyarusha inyandiko yise Le Réseau Zéro muri iyi nama baganiriye ku makuru avuga ku rugamba barangije ubwabo biyemeza guhisha ku Rwanda rwatewe ahubwo abihemvuga igira iti ni amatsinda y'abasirikare b'amabandi bari kuzenguruka mu Mutara ku mupaka w'u Rwanda n'Ubugande rubanda ntimuhangayike ingabo z'igihugu zihanganye n'ayo mabandi ngo ziyirukane Christophe Mfizi ati Ministre Ntezilyayo yansabye kujya kuri radio ngatangaza ayo makuru ariko nge nabonaga atari byo ndabyanga nuko nguko propaganda yo kwita inkotanyi za RPF amabandi nk'inyangarwanda yari itangiye Juvenal Habyarimana wari muri Amerika yese agaruka
ageze mu Rwanda nk'umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda kuko ni nawe wari umwanya we ndetse amategeko yamwemereraga icyo gihe akaba umugaba mukuru w'ikirenga w'ingabo z'igihugu yaragiye kuyobora ingabo ze mu ntambara yo guhangana na RP inkotanyi ariko mbere gato yuko agaruka mu Rwanda hari nyuma y'umunsi umwe inkotanyi za RP zitangije urugamba rwo kubohora igihugu no kuvuga ku itariki ya kabiri Perezida Habyarimana ubwe yahise ahamagara mu Bufaransa telefone ye yakirwa mu biro by'ishami rya rishinzwe Afurika Bureau de Cellule Africaine iri shami rya rishinzwe Afurika ryaburwa n'umuhungu wa François Mitterrand witwa Jean-Christophe Mitterrand mu kiganiro bagiranye kuri telefone Habyarimana yasabye ko ingabo z'Ubufaransa zaza mu Rwanda zikamufasha guhagarika ingabo za RP inkotanyi akigera mu Rwanda Perezida Habyarimana mu buryo bwihuse igikorwa cya mbere yakoze nuko we n'ibyegera bye bahaye amategeko abasirikare n'abajandarume ngo barase nyamara barasaga ubusa ibi byabaye mu ijoro rya tariki ya kane rishyira ku ya gatanu mu kwa cumi 1990 ayo masasu yasobanuwe na Leta y'u Rwanda ko iyo cyari igitero cy'inkotanyi zari zatuye umujyi wa Kigali byahise bitungura isi yose ukuntu mu minsi itatu gusa inkotanyi zari zigeze i Kigali byari kuba bidasanzwe ako kanya guhera mu rukira rwa tariki ya gatanu mu kwa cumi inzego z'iperereza Service Centrale de Renseignement niza gisirikare na jandarmori babyukiye mu mazu y'abatutsi cyane cyane abari bajijutse baraciye mu ishuri abari bafite akazi n'abandi bari bashoboye ndetse n'abahutu bagaragaza kutavuga rumwe na leta icyo gihe aba bose bafunzwe ku bwinshi bashinjwa kwibyitso by'inkotanyi amazu yabo arasakwa abakoraga mu kazi gatandukanye barirukanwa by'umwihariko abari bafite akazi ka leta gufunga ibyitso byanabereye no mu yindi mijyi n'ibindi bice by'igihugu bitandukanye iki gikorwa cyari ikinyoma ibi nabyo Christophe Mfizi yabigarutse mu nyandiko yise Le Réseau Zéro ati ku itariki eshanu mu masaha kumi za mu gitondo amasasu yasaga natuje nashakaga kumenya niba radio itagwe mu maboko ya FPR narahamagaye kuri radio umushoferi umwe wari uri kuri radio yambwiye ko ibintu byose byari bimeze neza nk'ibisanzwe umujandarume yampaye kuri telefone nawe yanyemereye ko nta kibazo gihari ahubwo ko icyari cyabaye cyari uko abajandarume barindaga radio Rwanda bari bahamabwiriza yo kurasa barasa ubusa ibyo bigaragara ko nta mwanzi wari uhari kugira ngo ngire umutima utuje namagaye Colonel Rusatira wari umuyobozi w'ibiro bya Ministeri w'ingabo yambwiye ko ibintu byose byasubiye mu buryo kananyizaza ko abakozi bagenzi banjye bari bugire kuri radio kandi mu mutekano uhagije ubwanjye mu masaha 11 n'igice narasohotse nazengurutse umujyi mfasha abanyamakuru kugera ku kazi nahoraga n'abasirikari ubona bakajije umutekano bikomeye ariko nta na kimwe bagenzuraga nta mirambo yari mu mihanda nk'uko byari byatangajwe kuri RFI umujyi wari utuje rwose ubwo nibwo abantu batangiye gusohoka buhoro buhoro mu ngo zabo ubwo nibwo bahise hatangira gufungwa abantu benshi biturutse ku ijoro ry'ikinyoma gihambaye La nuit de grande manipulation uyu ni Christophe Mfizi umwe mu batangabuhamya bake wabashije kwibonera n'amaso ye uburyo umujyi wa Kigali nta kibazo wari ufite nyamara abantu bari batashywe n'ubwoba batekereza ko kuko umujyi wa Kigali wari wateye n'ingabo z'inkotanyi hari impamvu nyinshi zatumye Leta Habyarimana ibeshya ikinyoma hakiriya cyuko umujyi wa Kigali watewe na RP inkotanyi iya mbere kwari gushaka kwikiza abatutsi b'abasivile nk'ibisanzwe babazwaga ibibaye byose indi mpamvu ya kabiri igaragazwa n'abashakashatsi benshi ndetse n'abanyamateka bagaragaza ko Perezida Habyarimana yashatse kwemeza amahanga ko kuko igihugu cye cyatewe agira ngo byihuse ahabwe ubufasha bw'ingabo yari yatse mu bihugu bitandukanye kuko yarabizi neza ko igisirikare cye kitari gifite ubushobozi bwo kurwana urugamba ariko nta bunararibonye cyari gifite yari intambara ya mbere bari yagiye kurwana kuva bakora kudeta ibi byaramuhiriye kuko hashingiye kuba inkotanyi zari zatuye umujyi wa Kigali hari ibihugu byoreje ingabo zabyo mu Rwanda by'umwihariko Ubufaransa nk'igihugu cy'inshuti y'u Rwanda intambara cyagize yacyo Ubufaransa bwahise bwohereza abasirikare mu Rwanda mu cyiswe Operation Norwa ku itariki ya gatatu mu kwezi kwa cumi mu 1990 Perezida w'Ubufaransa François Mitterrand yatangira uruzinduko rw'akazi muri Burasirazuba bwo hagati aho yari aherekejwe na Jean-Pierre Chevènement wari Minisitiri w'Ingabo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Laurent Dumas ndetse yari kumwe n'umunyamabanga mukuru w'ibiro bya Presidence y'Ubufaransa Hubert Védrine umujyanama wihariye wa Perezida mu bya gisirikare muri Presidence y'Ubufaransa Amilard Jacques Ranade ndetse n'umugaba mukuru w'ingabo z'Ubufaransa icyo gihe General Maurice Schmitt urugendo rwagarutsweho n'ikinyamakuru Le Monde mu nkuru yacyo yanditswe ku itariki ya 17 z'ukwezi kwa 12 1998 yari ifite umutwe ugira uti L'Opération Norwa yatangaje ubwo Perezida François Mitterrand yari mu ruzinduko mu Burasirazuba bwo hagati aho ku itariki ya 4 mu kwa 10 mu 1990 uwo munsi yari i Jeddah mu gihugu cya Arabia Saudite aho yageze akubutse i Abu Dhabi muri Leta z'Ubumwe z'Abarabu
aho yari yaraye muri ryo joro ryakeye muri Arabia Saudite yakiriwe n'umwami Farid Kumeza. Ibi byabaye imbere yuko ubutumwa bubiri bumugeraho, umwe bwari buturutse muri presidansi y'Ubufaransa, ubundi bwari buturutse muri leta majoro y'ingabo z'Ubufaransa. Mu buryo busobanutse, ubutumwa bwagaragazaga ikibazo cy'u Rwanda, bukaba bwarasobanuraga ko kandi perezida Juvenal Habyarimana yari yahamagaye yaka ubufasha bw'ingabo z'Ubufaransa zari kuza mu Rwanda, ariko inama y'umutekano yari yahakanye iby'ubu bufasha. Nyamakuru Le Monde gikomeza gisobanura ko ubwe ku mategeko ye, Perezida François Mitterrand ariwe watanze amategeko ko byihuse hagomba koherezwa kampani ebyiri z'abasirikari i Kigali zikajya kurinda Abanyaburayi bari mu Rwanda, ndetse no kugenzura ikibuga cy'indege kugira ngo bifashe mu gucyura Abafaransa bashaka gutaha n'abandi banyamahanga bari mu Rwanda. Umunyarwanda ati: "Icyifuzo cy'umutware kiba ari itegeko." Niko byagenze kuko Perezida François Mitterrand yatanze itegeko. Byahise bikorwa uwo munsi ku itariki ya 4 mu kwa 10, itsinda ry'abasirikari 300 muri 600 b'Abafaransa bahise bagera i Kigali. Baje bafite ibikoresho byinshi birimo indege za gisirikari, ibibunda birasakure n'ibindi bikoresho kabuhariwe mu gukora intambara. Ubwo Operation Norwa yari itangiye ishyirwa mu bikorwa, yari ifite intego eshatu z'ingenzi. Iya mbere kwari ukurinda ambasade y'Abafaransa, kurinda Abafaransa bari mu Rwanda, ndetse no kubafasha kuva mu Rwanda igihe bakeneye kugenda. Ibi ntabwo biri kure y'uko Perezida François Mitterrand yari yabyifuje. Gusa hari ikindi kintu batari kugaragaza ku mugaragaro kandi cyari ingenzi, kwari ugufasha ingabo za Leta y'u Rwanda FARC kurwana n'ingabo za RPA Inkotanyi. Ibi ni ukuri kwamirwe na bamwe mu basirikare baje muri iyo Operation Norwa ku itariki 20 mu kwezi kwa 8 mu 1995 kuri sheni y'Abongereza ya BBC. Mu kiganiro cya BBC Panorama haciye filimi mbarankuru yitwa The Bloody Tricolor, yavugaga ku ruhare rw'Ubufaransa mu Rwanda, yakozwe n'umunyamakuru w'ikirangirire mu nkuru zicukumbuye Stephen Bradshaw. Stephen Bradshaw yaganiriye n'umusirikare umwe wari mu ngabo 300 z'Abafaransa zageze mu Rwanda tariki ya 4 z'ukwezi kwa 10 1990 muri Operation Norwa, ariko utarashatse kumwirondoro we utangazwa ku bw'umutekano we. Uyu musirikare yasobanuriye Bradshaw ku kintu cyari ingenzi muri Operation Norwa, kwari guhagarika RPF itari ifite imbunda nyinshi kandi nini zibasha kurasa kure artillery. Yakomeje asobanura ko ingabo za leta zari zifite amahirwe menshi kurusha RPF Inkotanyi, kuko nta buryo bwashobokaga ko RPF yari gukoresha ngo ibashe kurwana kandi iraswa mu buryo buremereye n'imbunda nini kandi zirasakureza artillery z'Abafaransa. Bradshaw ibajije umusirikare ko byari kugenda iyo ataza kuba ingabo z'Abafaransa ngo zifashe ingabo za leta z'u Rwanda z'icyo gihe FAR. Undi adaciye ku ruhande yamushubije ko igisirikare cy'u Rwanda FAR kitari gifite ubushobozi buhagije bwo kurinda igihugu, kuko ingabo z'u Rwanda ngo ntago zari zifite ubumenyi buhagije mu gukoresha intwaro kandi zari zizibike ku mayeri y'urugamba. Ati: "Bari gutsinda intambara byihuse." Yongera ati: "Rwari kuba urugamba ruto cyane, mu munsi umwe rwari kuba rurangiye iyo hataza kuba Abafaransa." Mu magambo make, iyo Abafaransa batahaba, Inkotanyi za RPF zari gutsinda intambara mu buryo buzoroheye kandi bwihuse. Iyi Perezida Juvenal Habyarimana nawe yarabizi neza, nibyo byamusunikiye mu kwaka ubufasha byihuse ku gihugu cy'Ubufaransa muri Operation Norwa. "Inkotanyi twanze guhinyuka, twarwinjiye nta kurusohoka, dufite umugambi wo kwirenganura, ubu ni butagiyeza habikagahanga, iyo ntwaro yawe irarangiye." U Rwanda icyo gihe ntabwo rwari rufite abasirikari benshi, abari bahari nabo ntabwo bari barigeze barwana intambara n'imwe uretse kwitoza gusa. Si Abafaransa gusa batanze ingabo, kuko n'Ababiligi bohereje ingabo, ariko ngo zuzasubira iwabo mu gihe gitoya cyane. Ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 11 zimaze kubona ko nta kibazo cyari ku baturage b'Ababiligi bari mu Rwanda. Abandi binjiye mu Rwanda ni ingabo za Marshal Mobutu, perezida wa Zaire, ubu ni Repubulika ya Demokarasi ya Congo, bari mu mutwe w'ingabo zamurindaga, zamurindiraga umutekano zitwaga DCP. Bo nta kujijinganya bahise bajya guhangana n'Inkotanyi ku rugamba mu bice by'Umutara. Gusa nabo nyuma y'icyumweru kimwe basubiye iwabo mu Rwanda hasigaye Abafaransa, bo bahamaze imyaka 3 kugeza mu kwezi kwa 12 1993. Izi ngabo mu bikorwa bya mbere zakoze ni ugucyura Abafaransa bari babikeneye, kuko hagati ya tariki ya 4 n'iya 12 mu kwezi kwa 10 mu 1990 habaye ibikorwa byo gucyura abaturage b'Abafaransa bagera kuri 300 bari mu Rwanda, bavaga mu Rwanda bakajyanwa i Paris kufatanya na Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'Ubufaransa. Bagendaga muri kompanyi y'indege y'Abafaransa Air France ndetse na Sabena y'Ababiligi. Gusa nanone mu Rwanda hasigaye abandi b'Abafaransa bagera kuri 190 barimo bakoraga mu bufatanye bwa gisirikare bw'ibihugu byombi ndetse n'imiryango yabo. Abandi bakoraga mu miryango mpuzamahanga, gusa hari n'abandi bari mu gice cy'abikorera ku giti cyabo, bagumye bakorera business zabo mu Rwanda cyangwa bagakorera ibigo by'abahaye akazi. Ku itariki ya 19 mu kwezi kwa 10 1990
Colonel Jean-Claude Thomann yemejwe na leta majuru y'ingabo z'Ubufaransa ko ari warugiye kuyobora operation de roi ibiro yayoboreragamo iyo operation byari muri Hotel Merdier ingabo z'Ubufaransa yagombaga kuyobora zari zimaze iminsi 15 mu Rwanda operation de roi yavugaga yuko izakorerwa mu mujyi wa Kigali ko ingabo z'Ubufaransa zitazarenga mu mujyi wa Kigali ngo zijye ahandi muri iyo operation ariko hari ingabo z'Ubufaransa zoherejwe i Butare ku matariki ya 27/28 mu kwa 10 ndetse zimwe muri zo zijya no ku Gisenyi na Ruhengeri ku matariki ya 31 mu kwezi kwa 10/1990 ku itariki 26 mu kwa mbere 1991 ingabo za RPA inkotanyi zagabye igitero ku mujyi wa Ruhengeri zigarurira uwo mujyi mu gihe cy'umunsi umwe ndetse zinafungura gereza special ya Ruhengeri zifungura imfungwa 1600 zarimo Colonel Theoneste Rizinde wari warafunzwe ku itariki ya 17 mu kwezi kwa 4 mu 1980 ashinjwa kuba yaragerageje guhirika ubutegetsi bwa Juvenal Habyarimana ingabo za RPA inkotanyi zikimara kuva mu mujyi wa Ruhengeri zasubiye mu birunga aho zari zaturutse uwo munsi utarira ndetse no ku munsi wakurikiyeho ku itariki ya 24 z'ukwa mbere 1991 ingabo za Faransa zakoze igikorwa cya gisirikare cyo gukura abaturage 300 b'Abafaransa bari mu mujyi wa Ruhengeri iki gitero cyatumye ingabo za Leta y'u Rwanda n'umujinya mwinshi zica abaturage b'Abatutsi b'Abagogwe mu rwego rwo kwihorera ku nkotanyi ibikorwa byaranze ingabo za Faransa zari muri Operation de roi ni byinshi icya mbere zagiye ku mirongo y'urugamba zihangana n'inkotanyi za RPA inkotanyi uretse kurwana ingabo z'u Faransa zari muri Operation de roi mu Rwanda zahaye imyitozo ya gisirikare ingabo z'u Rwanda FAR zigira uruhare mu mishinga yiswe autodefense civile ugwa abasivile imyitozo ya gisirikare no kubaha intwaro kugira ngo birindire umutekano aha niho hashinzwe interahamwe zihabwa n'imyitozo kurwana ku ruhande rwa leta bikozwe n'ingabo z'u Faransa ha mu Ruhengeri n'ibyumba ingabo z'Abafaransa zabikoze ku mugaragaro umusaza kararuhagaze wari utuye ibyumba icyo gihe ndetse na Kapiteni Apollinaire Mugiraneza wari mu ngabo zabo zari za Leta y'u Rwanda FAR babisubiriyemo Pierre Glucksmann na bagenzi be batunganije filime mbarankuru bise Tueletus ni filime yasohotse mu kwezi kwa 11 mu mwaka 2004 tariki ya 15 mu kwezi kwa 10 1990 mu butumwa bwa fax yohererejwe i Paris ambasaderi w'u Faransa mu Rwanda bwana George Martres yagaragazaga kwisesengura ku mibereho y'abatutsi yari imeze icyo gihe muri iyi nyandiko Martres yagaragaje ko mu Rwanda hari ibyago byinshi by'uko abatutsi bazakorerwa genocide bakarimburwa burundu kandi bizwe mu ruhare na leta nanone ku itariki ya 15 mu kwa 5 1991 ambasaderi George Martres yongeye kohereza ubundi butumwa bwa fax Paris mu Faransa bwagaragazaga ko bikorwa bijyanye n'ubwunganizi bw'igisirikare bw'u Faransa mu Rwanda dami byari bimaze gutunganywa bigiye gushyirwa mu bikorwa mise en place d'un détachement d'assistance militaire et d'instruction au Rwanda mu butumwa ambassadeur Martres yagaragaje ko batashaka gushyiraho gahunda ku mugaragaro ahubwo yagombaga gukorwa mu ibanga yakomeje asobanura ko kandi ko president Habyarimana nawe abyumva atyo muri gahunda dami ingabo z'u Faransa zageze uruhare mu gutoza interahamwe mu bigo bitandukanye bya gisirikare nka Gabiro Bigogwe Gako Mukamira ndetse n'ahandi nko muri kaminuza y'Inyakinama ibi byose byakozwe n'ingabo z'u Faransa zari ziyobowe na Lieutenant Colonel Gilles Choré kuri iyi ngingo yo gutoza interahamwe kubona abasirikare b'Abafaransa bari kumwe n'ingabo za leta FAR n'abajandarume ndetse n'interahamwe mu modoka za gisirikare byari ibintu byamaze kumenyerwa n'abanyarwanda ntibyari bikiri bitangaza ibindi bikorwa byazwiwe mu ruhare n'ingabo z'u Faransa muri gahunda ya dami no kujya kuri za bariyeri n'ahandi hantu habaga ari kuri za poste zahagararaga abashinzwe umutekano ku mihanda minini yinjira mu mujyi wa Kigali abasirikare b'Abafaransa bakaga ibyangombwa basivile akenshi babaga bari mu modoka bareba niba ari abahutu cyangwa ari abatutsi ku gihe buri mututsi wese kuva mu kwa 1990 yabaga afatwa nk'umwanzi w'icyitso cy'inkotanyi bamwe mu batutsi babaga bari ku modoka bahabwaga interahamwe zabaga ziri kumwe nabo n'abasirikare b'Abafaransa bakabatoteza bikomeye cyane abandi bakabica Nsanze Mfura Damascene wari umunyeshuri i Kigali mu 1993 yabitanzemo ubuhamya tariki ya 8 z'ukwezi kwa 2 1993 ingabo za RPA inkotanyi zikuye mu mishyikirano y'amahoro i Arusha zitangiza ibitero ku ngabo za leta FAR ibi ni ibitero byitiriwe tariki ya 8 leta y'u Faransa yahise yohereza izindi ngabo 300 zaje zisanga izindi zari mu Rwanda mu buryo busa naho butandukanye no mu 1990 noneho byeruye abasirikare b'Abafaransa bahise bajya ku rugamba bangana n'inkotanyi za RPF bamwe muri izi ngabo basubiye mu Bufaransa nyuma y'agahenge kagarutse ku itariki ya 15 mu kwezi kwa 5 1993 ubwo ingabo za RPF inkotanyi zasubiraga mu birindiro zarimo
mbere ya tariki ya 8 z'ukwezi kwa kabiri 1993 mbere y'uko zigaye bitero abandi basirikare b'abafaransa basigaye mu Rwanda kugeza mu kwezi kwa 12 1993 mbere y'uko igahunda ya dami ijyaho n'umundi hari abasirikare b'abafaransa bakoranaga n'inzego z'iperereza z'u Rwanda Service Centrale de Renseignement abafaransa bari bayobowe na Major Bobarde muri Operation de Roi ubufaransa bwakoze byinshi harimo nko koreza abahanga mu by'intambara gufasha u Rwanda ku itariki 11 mu kwezi kwa 10 1990 Minisiteri y'Ingabo y'u Faransa yohereje Lieutenant Colonel Gilbert Canovas mu Rwanda ubutumwa bwe bwari butomoye neza kwari kuza kongerera ubushobozi ingabo z'u Rwanda by'umwihariko umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda icyo gihe wari Perezida Habyarimana Juvenal akanamwigisha amayeri y'urugamba no gusesengura urugamba Colonel Canovas yasimbuwe na Lieutenant Colonel Gilles Chouaret guhera ku itariki ya mbere mu kwezi kwa mbere 1992 Lieutenant Colonel Gilles Chouaret yagizwe umujyanama wihariye wa Perezida Habyarimana mu bya gisirikare Colonel Chouaret muramwibuka ni we wagenzuraga ibikorwa by'ingabo z'u Faransa zafatanyaga n'iz'u Rwanda mu bikorwa bya gahunda ya dami by'umwihariko mu gutoza interahamwe ingabo za RP Inkotanyi zitangira urugamba mu kwezi kwa 10 1990 u Rwanda rwari rufite abasirikare 5,200 mu mezi atandatu yakurikiyeho bari bageze ku 16,600 baza no kuzamuka cyane bagira ku 35,000 mu myaka itatu yose kuri 1990 kugeza 1993 leta y'u Faransa yoherezaga ibikoresho bya gisirikare ingabo zabo zari mu Rwanda muri Operation Roi ariko nyuma zigahabwa ingabo z'u Rwanda FARC urugero ni zazanywe ku matariki ya 12 na 17 mu kwezi kwa kabiri 1993 zimwe muri zo zakoreshejwe n'igisirikare cy'u Rwanda icyo gihe ibi byemejwe na Colonel Philippe Traki wari uyoboye ingabo z'u Faransa zari muri Operation Roi mu 1993 muhamya yahaye komisiyo y'inteko nshinga amategeko y'igihugu cy'u Faransa yakoze iperereza kuri rw'u Faransa mu Rwanda mu 1998 yari yobowe na député Paul Kiles iyi komisiyo yo mu nteko nshinga amategeko yashaka kumenya uruhare rw'u Faransa muri genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda tariki ya 4 mu kwa 8 mu 1993 yarusha muri Tanzania hasinyiwe amasezerano y'amahoro gatya leta y'u Rwanda n'umuryango wa RPF Inkotanyi aya masezerano yateganyaga ko ingabo z'umuryango wabibumbye zari kuza mu butumwa bw'amahoro mu Rwanda MINUAR mu gufasha no gukurikirana ishyirwa mu bikorwa by'ayo masezerano byari bisobanuye ko nta mwanya w'ingabo za Faransa warukiri mu Rwanda izi ngabo zavuye mu Rwanda mu kwezi kwa 12 mu 1993 ku mugaragaro igikorwa cya gisirikari Operation Roi cyari kirangiye gitanga umwanya ku ngabo z'umuryango w'abibumbye za MINUAR nguko uko operation ya gisirikari yiswe Operation Roi yaje igamije gucyura abaturage b'Abafaransa bari bari mu Rwanda nkuko byatangajwe mu itangira ryayo yamaze imyaka 3 n'amezi 2 mu Rwanda iki ni ikiganiro ibyahishwe uwakiguteguriye ni Bizimana Christian wacyumvaga mu ijwi rya Prudence Nsengo Mukiza ariko sha uzahora uvumba ibiganiro byacu utavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite ayahe makuruda reka mbabwire ntimufite internet nimusure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungure ubumenyi ntimuhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo ayo makuru meza akomeze abagereho Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha.